Umuvugo Umukiza. Nje ku ruvugiro mvuga uwo mwami, mvuga umwe mwiza umuziranenge, mvuga umucunguzi ari we Yesu, mvuga umurengezi ku rugamba. Ndavuga Yesu Imana ikomeye, ndavuga Yesu umuremyi wacu, ndavuga Yesu umukiza wacu, ndavuga Yesu umwami wanjye. Yaje mu isi gukiza ab'isi, ariko ab'isi bo ntibamuzi. Yaje mu isi isazi neza gukiza ab'isi harimo nanjye. Uko yavutse akurana ubwenge, abanyabwenge nabo bararamya, ariko umwanzi we abura ubwenge, niko gushaka uburyo bwo kwicwa. Akomeza umurimo wo kwigishwa, abigisha arabigishwa, abizera bakira indwara, bakira ibyaha bararuhuka. Abafarisayo birabacanga, abasadukayo birabayobera, abanyamategeko birabacanga, ndetse n'abatambyi baramurwanya. Imigani myinshi iratambuka, uw'umutini, uw'umuhinzi, uw'umutunzi, uw'abagaragu, uw'abakobwa 10 n'iyindi. Benshi bari bazi yuko ubwami bwiwe ari ubwo ku isi. Yakomeje gukora ibitangaza, ababibonye bakamusanga, abandi benshi bakitanga bakamuyoboka bakamukorera. Abigishwa imitima si imwe. Gafaranga ari we Yuda aba igikoresho cyo kumutanga, bamuha ifeza zo kumugenza. Umwami wanjye maze arabambwa. Abamurebye bagashinyagura, abamukwena n'abamukoba, abamucira n'abamukubita, abanyamacumu nabo baraza. Yazize njyewe nawe disi, aradupfira turabohorwa, maze arazuka ajya gutegura aho tuzabaho tudatana. Icyo agushakaho dore ngiki, izere kandi ukomeze usenge, ubwire abandi iby'ubwo bwami, bamenye iyo nkuru maze dutahe. Soje kandi shima, shima mwebwe mwese mwaje kuramya Yesu, umwami wacu Yesu. Yari umusizi usingiza Yesu, Samuel Shimwe.